yo si episode ya 27 The Forest aho twagarukiye si muyibuka Bigwi Fan Studio tangire hakuno turacyari mu ishyamba kirano to the way kimuvingamo kuntu gisigaye kigenda iki nacyo twaherutse bacyohereza ikuzimu cyanze kumanuka cyarabyanze na nubu aho kumanuka ahubwo kiri kuzamuka byinjire mu gutwi kumwe bisukira mukundi hakuno cya kintu ko cyakazamutse cya kinyagwa cya Sorubato gico mu mashyamba gico mu mashyamba kiba kizeriramo kinacyo cyasaze mwibuke nyine yakibwiye ati subira ikuzimu mwana wanjye ningukenera nzagutumaho cyanze kugenda to hey cyanze kugenda haya kiri hakuno Soloba Films Soloba niwe director niwe executive producer Ibigwi Van bara directinze utuntu twose iki niki I have your father's command mbe barakwereka hakuno barabibonye ibingibi kibwira bati mwana wanjye subira iyo wavuye kitari kiri kubyo ndumva nawe yari yahuye na mupenzi ariko mupenzi ari cyamucanyo ndumva ra mupenzi my love my shushu be my booby genze bite uyu nawe yari ari magenda hano ni wa mugabo twabonye wasariye mwiri shyamba bye byaramufashe byarajaguye yageze hano ko yakageze hano abo twarebanye episode yeruka ya 26 ntimubyibuka nibwo yatoraguraga kana ke nibuka yagarutse mu ishyamba aje gushaka kana ke The Forest episode ya 20 na kangahe na 7 toraguye akana ke namaze igihe atari kukabona byaragoranye rebe nimba bisozi bimushizemo nimba nubundi birakomeza kwa kundi to kana yaragatoraguye nyuma y'igihe kinini nyuma y'iminsi myinshi gatoraguye nibuka kandi kari kumwe na mama wako nyina ni ugafite ebe ishimye nawe ari we wakwishima uribuka ibyihe bamaze mwiri shyamba ariko kuva ku munsi wa mbere za ngwendo nimba yarabakwepeye he sinzi ibyishimo za bindi bavuga ngo ibyishimo biri ku sorry birimo kumusya ishimye ngonya kana ke nyamanza mtoto wangu nyamanza nimba bimushizemo nimba bigenze bitari ku mwana we yaramubonye nibuka uyu mwana yari amaze igihe kinini ari kumwe na Chwanga namara igihe kinini na Chwanga ciyeho ubu sasa asigaye intambara yo kuza kubonana n'umugore we n'undi mwana nacyo ni ikibazo Tumba yiburiye mupenzi we ibirara mu ishyamba nabyo biracyari byinshi buri umwe ari gucika ibye Mazembe kasa mutwe warasetinze yaradesigninze set iki byose kavuga ati shyira tente yari yashaka bikora kombe Tumba hano Tumba hano mu ishyamba do bari mazenguruka katisa kerano kugasibike Mico the art makeup artist baratuye abakinnyi makeup kujya hano Tumba hari uwo yabonye iyi hey Hey, you're okay? we umeze neza Musa Tumba yiburiye umugore we Hey. Tuse props manager Tuse inti mukaragi afite agasura k'umukara mva ko ndi umukara we shano Tumba This is good. Breathing is good. ni sawa uri guhumeka upfuye ntaribi niko Tumba yavuze Now God. yaje gusenga Difference. audio producer Well, music composer akazi cyaka background iki byose na akazi ka audio ni tushe ya audio he needs help. So please. yagasani manu uyu mugabo akeneye ubufasha Me. ndakwinginze ntubikore ku bwanjye For Benzi.
But for this young man, send... cyangwa ku bwa mupenzi ahubwo ku bw'uyu mwana mana ndakwinginze Dumba buri azi gusenga ibigwi Van Studio I pray to you. Ni studio yande ibigwi aba yareditinze bagakatinga iki byose abo tushe yabi biri imbere cyane noneho tushe irenze izindi zose Mr. Legend I'm the dealer man nje baranza ariko uyikomereje atyo Soluba Films executive producer Need some help. Mwizi minsi ndaje mbashinga ni studio itunganya amafilime sha hakuno tugaruke mu ishyamba ishyamba ryo ibiririmo byabaye birebire intambara zabaye intambara kumbe barakwereka Oboyo hano Oboyo ari hano wewe gumaho waninja gumaho buretse vuze ngo iki I understand you, just stay there. Ndakumva nyine wibwanuka out of this forest. Cyenca kuva mu ishyamba Please help me. ndakwinginze I pfasha want to go home. nshaka gutaha mu rugo I'm away, you used to go Show home. me the way. Where you what? No, Please don't. help I me. said don't touch me, okay? sinakubwiye ngo ntunkoreho wasa dunda Don't touch me. ntunkoreho wiyame What? Show me the way. nkenyereka Hey, inzira what? nkwereka inzira igeze Okay. Can you leave me alone? wandeka njyenyine muko Jenny mfite ibibazo byanjye unawatinze mu ishyamba erega Oboyo Emegadi niyivugiraga Show me the way. nkenyereka inzira imvana mwirya ariko wasa dunda we genda To show you the way. nkwereka inzira nawe yarayibuze Hey, umva se can nkubwire you leave me alone? Okay, okay. wandeka njyenyine wasa dunda we You know what? uzi n'ikindi buri muntu hano afite ibibazo bye kumbe barakwereka wundi ujya uterekera nimba baterekera nimba bacuragura joka yaje hano to joka yaje hano nimba ari muri meditation zo gupanchika sizazindira Riderman yaririmbye we cyawe yugukanguka tangira kumoni kumenya kakana do agenda nicwende rye akaba icwende ntikoga niyo koze ntigacya niyo gake ntigashira umunuko shawe tangira gushika inkuba do yatangiye gushika inkuba zimubashye abazimubashye do tukushika gutya sinzi ibyo ashika n'ibiki rebe mugore mirabyikazi inkuba zigakubita akongera akimeditira niba uyu mugore nawe ngo yaturutse mu bwami bw'epfiriya epfiyo iyo hasi zakuzimu Give me a hand. n'ikiganza cyawe mukobwa Just stay there. ngahaguruka nkwereke sibyo I just want you to listen to me carefully. ndakira ngo unyumve witonze Tired for everybody in this forest. No. I just want you to listen to me. ndagira ngo unyumve witangira kubwanuka mukobwa Okay? uranyumva I know that I'm a soldier, ndabizi ko ndi umusirikari but keep your staff alone. ariko ubyimenyere ndakwiyamye ntumvange mu bibazo byawe Everyone to me to show him or her the way. abantu bose bari kuza hano bambwira ngo twereke inzira So what I want, keep your staff. uzi ikintu nshaka ubu nonaha Don't close to me. byimenyere ntunyegere shaka inzira igucyura ndakwiyamye wambabariye ariko shusho betoka wasa dunda wenda kwiyamye Osh. This is the gun. Please help me. If you try not follow me, noneho nugerageza no kunkurikira ndakubomora nkwirege ndakwica nkwirege cyane ko mwiri shyamba nta n'amategeko arimo nta n'amategeko ari mwiri shyamba wanamwica bigahuriramo nta kidasanzwe da kumbe barakwereka hakuno papa w'umwana yaje kubana umwana watarajya kuri imbere ye to cya kinyagwa cya kigoryi ashyira umwana ku ruhande iki nacyo reka nge twihetere reka nihetere n'iki ngiki rebe sawa sha
Shaka ngwino hano se nkwereke iki kirasara. Ngwino hano nkwereke tu. Gifite ukuntu kiba. Kura gasura tu. Gifite agasura kameze nk'ak'umuntu nzi. Na Sorobani kuri yasa abantu mutamuzi ndi kuri yende bundi iriya role niyo. To, cyawe. Mugabo arakwepa kirakurikira. Mugabo yarakwepye kirakurikira umugabo arongera asiga umwana. Mugabo arongera asiga umwana. Kandi nibwo yarakimubona. Sasa barakwereka. Nyiriki waratacwanga hano. Cwanga uko yakaje. Aho yasize umwana. Oya! Kezana umwana aramubura. Umwana bari bamaranye oya! Hasanze ikintu cy'ikinyundo. Cyo. Rababaye. Mwana wanje. Tangiye kumwita umwana we bari bamaranye igihe kinini. Sakuje bitanga iki? Rasakuje bitanga iki? Yarabiye babyita kwabira. Yarabiye ariko se bitanga iki? Sinzi. Urunyundo hano ruriho amaraso. Keka ku mwana bamwivunganye kumbi icyo atazi. Umwana yatwawe na se nubwo na se nawe bitaragiye neza. I'm gonna find you. Daje nguhiga mwiri shyamba kandi ninkubona ndakwica. Agiye kujya guhiga se w'umwana cyo atazi umwana yatwawe na se. Ahubwo si ikibazo ni aramubona. My son. Sakuza bitanga iki? Rasakuza bitanga iki? Nta kintu byatanga n'ubundi byose kimwe kama mbaye ariko mwibutse gukora subscribe, share, comment iki byose cyamuraho muri kugorana gusa. Niko caho kise gutyo caho. Turacyari mu ishyamba hakuno mu ishyamba hari abari kugigira to. Iki giki n'umusaza papa w'umwana. Intambara zabaye intambara. Rakwepya aratoroka ariko sinzi. Kivayo kiba cyasaze kiba cyayagaye nta n'agakariso kiba cyambaye. Wapi? Musaza gera hano. Sinzi ariko biragoranye. Intambara zabaye intambara. Umusaza arakwepa, umugabo arakwepa, papa w'umwana arakwepa. Gusa icyaje do gifite kuraje wagira ngo ni igiheri kirya umuntu ushacanya gupfa. Aya ni uruheri ruri kurya umuntu do. Dufite kuraje nimba ruba rwanyweye ibiki. Menye ikuzimu habayo n'ibimogi. Nukuri umenye ni kuzimu bibaye. Sinzi. Do. Kumbe barakwereka Sankara nawe. Sankara ari mwiri shyamba. Umwe twabonye bita Sankara. Uhora yambaye imbindo n'udukariso. Wanawumetiye muke. Do. Nawe aracyari mwiri shyamba. Filime witonze. Afite uruntu rw'urushoka. Afite utuntu tw'utunweri tw'utudiredi. Byita utunweri mu Kinyarwanda. Afite inweri. Do. Undi ngo wigize maneko mwiri shyamba da. Ukuneka ukaneka ibikuneka. Bimuri bubi. Bimuri bubi. Filime witonze. Rebe filime witonze. Do. Haya. Sinzi ariko turacyari mu ishyamba rimwe. Ishyamba rimwe turimo yageze hano. Kigiye. Yongera tumwana kugera imbere arakibona. Arasama ariko se bitanga iki?
kigiye kumwambara muze arakwepa gifatwa hano mu giti agifungiramo agifatiramo gifatiramo hano biranga vanamo umukandara reka nze nkuzirikire hano kanze utangiye kugikubita inkoni z'ikibuno buriya hari ukuntu umuntu agukubita ukabona ko ajemo n'agasuzuguro agihana kibyeyi warugoryiwe ahana kibyeyi gikubise gihana agikubita kibyeyi ukubita ingegera cyewe kirasama bitanga iki ukubita ishyano ni shitani ukoshya ni shitani isiko ukoshya nimba ari isiko mugabo ahita akomeza cyafashwemo hano kirabira bitanga iki agati kirakavuna agati ndakwica ningufata ndakwica nyagasani kwereka hano bakirimo gukwepanamo hano bakirimo bakwepanamo gake bucece mu gace urebe filime witonze haya usakuza gato kigahita kikubona kigahita kigusoroma mu magara kimwe gihora cyambaye imbindo utuntu tw'udukariso twa wanaume agasitiringi oya urwembe amazina nagomba nyasi nyumvuko kaboye ni ujyo zamagina ngo bankuyemo ngo urwembe sha hakuno sinzi ciyo kiracyarimo hano Sucho yaciye do yari itsibye ku ruhande tsimba fatibuye hano kimubonye turushoka shugunya hakurya iki gihita gikurikira gihita kijya hakurya uyahita cyo kivuye ahita asubira inyuma nakubwiye ngo mwiri shyamba birimo byose bikeneye kwica byose birashaka kwica do iki cyo aho habaye intambara ikomeye nk'imwe y'abadive uyatarajya kurekera mufata vayo hano aranga nta hantu njyana vayo hano aranga nta hantu njyana biranga nikije ya shaho nikije ya sheboy fata gutya ngwino hano vayo hano biranga arabyanga nta hantu njyana biranga ariko se vayo arabyanga byanze sinzi ariko hano usigaye usenga utima hano umvanye ahangaha nazagutura umwana wanjye mwihekaru cyaciyeho kiramureka nimba bigenze bite arebye sikinciye akagurura wapi gasani cyamusize amahoro hano ukizwa n'amaguru gusa mwibuke uyu mugabo yari yabonye akana kiwe birangira agataye sinzi nimba naho yagataye ahibuka kumbe Dumba arimo azenguruka mu ishyamba nawe yiburiye umugore we mupenzi yongera aramubura do Dumba yiburiye mupenzi aracyari ageze hano ahura nini we waracyakora kimwe iri shyamba kandi do nukuri nyereka inzira
I told you to leave the forest, didn't I? Sinakubwiye ngo uve muri iri shyamba. Ntabyo nakubwiye Rirentai. Ntabyo nakubwiye. Yes, you were wrong. You were not listening, were you? Narabikubwiye ntiwanyumva. Waranyumvishije well you. I need to go home. Je nshaka gutaha. Dore Dumba. Way, that way, Ngaho komeza irigiriya tumuka. and then left. Nugera imbere uhita ukata ibumoso. That's a good one. No, show me. What I just showed you. It's over there. Wajya ukanyereka se nkwereke ibigisinzira iri hariya waninja wenda kwiyamye niba uri umugore wanjye. Yes, you don't have to beg me. I just showed you the way. Ntabwo ari ngombwa ngo unyinginge nakweretse inzira komeza. I'm going this way. Je ngiye ahangaha unjyana mu nzira ntagiyemo. Why? Ngiye inzira ndacirya uciye urambaza. What are you doing? Stop doing So that. sorry, please Yes, show you me should. the way. Genda kwinginze nyereka. Let's go that way. Ase wakomeje ukagenda iryiriya waninja we. Waretse kunkoroka. Oh, that's You are right. lying. Left. I don't Nugera iryiriya ukata ibumoso. lie out of principle. Now please go. Genda ngengera amategeko n'amahame ngenderaho komeza genda. Genda ariko winkoraho barandahenga amaninja mwakoze inama Dumba. Du ntago ari gitwe Dumba we. Go. Please let's go, madam. Let's. Yamada ndekura nigendere. Help me. Yes, I will. Let go of my. Oh my God. Yes, Ukuri mfashe let's go. nagufashije. Oh my goodness. Let go. Nawe Let's reka tugende. go. There we go. And go that way. Genda sibyo genda Dumba arakwepa. Barambwiye ngo mwakoze inama i Kigali reka mbe ngukwebye. Dumba ahitamo ukwepa ndakwiyamye shahoshi. Kubwi yasigaye aho. Kandi mwibuke bwa mbere ahura na Dumba. Dumba yaramubwiye ati wa mukobwa ntago wakabaye uri mwiri shyamba. Umukobwa yigira na Ju, yigira ndabizi. Jorekone. Mwamikazi w'ishyamba uriye Laliane Dolafore uko hapi to. Dore kabitera ubundi n'uyu nguyu niwe wabitangiye byose ngo aza gutanga ibitambo mwiri shyamba. None dore. Saza bateye ukaduraga. Laliane Dolafore wetel uri hehe? Sinzi. Uri hehe? Mpamagara umwamikazi w'ishyamba mwibuke ni umugore we. Yaramwishe arangije abyarana n'umwana wabo. Nawe aramwica. N'umwuzukuruza babyaye ari ubwo n'umwuzukuru nawe aramwica. N'umuhungu we aramwica ngo bose ariko batangamo ibitambo mwiri shyamba. Je nshaka kukubona. Hari ikintu nshaka? Du. Hey. Uri he mwamikazi w'ishyamba? Tieu uri hehe? Mwamikazi w'ishyamba uri hehe ko ntari kukubona? Uko wapi? Guhamagara umwamikazi w'ishyamba mwibuke ni wa mugore twabonye uhora jojoba amaraso. Cyawe kira aho cyapfuyeyo. Cya kinyamaswa cya Soruba baraziranye. Si ubwa mbere bahura gita gico kirikomereza kiramureka. Tu cyarikomereje kiramureka. Sinzi rebe cyarikomereje kiramureka hakuno. Filime witonze. Kiye gake bucece. Turacyari hano mu ishyamba rimwe. Do Chwanga we ibuke Chwanga yamenetse ingasire y'ivi n'akana yari afite yakabuze. Filime witonze gusa yavuze ati ngiye kuguhiga wakana ahantu urahariho hose ndaza kukubona. Ese akana araza ubundi uyu mugabo niwe nabonye mwiri shyamba by'iburu ufite mu ubwenge. Mogaki tu nawe si cyane nawe urebye bugerwa ku mashyi. nawe urebye bugerwa ku mashyi sinzi. Hakuno cyakomeje gushakisha akana. Ishyamba ry'inziri dore Laliane Dolafore bavugaga do. None we yashyizemo n'agatambaro yafunze kaduraga. Do. Bibi. Bazimubashye.
basi ko ari abantu njya mbona bateye babakobwa b'i Kigali si mujya mubabona iyo biteye makeup ni gutya ngiye mba mbabona nabareba nkamera nk'uri kureba muri Sudire kuri hano bari kubyina ibiki bajojoba amaraso kuva mu gitondo mpaka ninjoro keza biteye ubwoba ntibijya bibura we hebe bari hano ari hakuno urebe filime witonze gake bucece mu gace kumbe cwanga hano waracyakomeje gushaka akana twabonye ahantu se yakarambitse yirukanwa na cya kizimu nimba ari igiki kujyano Chapati! Oh my goodness! umusa dumba magi mana yanjye Oh my goodness! barongeye barahura I'm so happy to see you. byiza kongera kukubona mwana mwibuke uyu mugabo yaje mu ishyamba azanye n'umugore wa Dumba No, I'm not okay. umeze gute ntago meze sawa Are you fine? wowe umeze neza Are you sure? meze neza urabizi umeze neza Where's the baby? umwana ari hehe I lost my baby. umwana namubuze umwana wanjye kuki Damn. namubuze You lost a baby? wa kigo ryo wabuze umwana uri mu biki How can you lose a baby? ko tubura umwana uriya mwana nta genda wari uri mu biki I go even when I come back. nyine ngiye kwiherera ngiye guha igihugu mu gishangarutse ndamubura I found these fucking things. How iki can kintu niho nagisanga you lose a baby? wangegera ko tubura umwana muntu w'umugabo Walk. It's a baby. uriya mwana nta genda ni uruhinja Can you lose it? gute wamubuze You know this? iki kintu urakizi It's a hammer. Yes. iyo se si inyundo ndayizi nyine The big guy, the muscle guy has it. iyo ni inyundo ndabizi hari ikigabo nigeze kubona kikije yakiyifite Yes, big. ngari kuvuga cya rutambi Muscles. igifite ibintu bw'ubunyama cyometseho akantu Is in this forest? muri iri shyamba Yeah, of course, where else? The other. cyane nyine none sandi ndi kukubwira ni hehe warugorigiwe ko mbona uwaguhaye uruhara yakubujije ubwenge They took Mupenzi. She je mupenzi namubuze mupenzi wamubuze bamutwaye nyine namubuze the next second she was gone. akanya gato namurebaga kandi kanya mba ndamubuze cwanga sare ariko abana b'abantu ko mbamo mwasaze inyende zo ziba mwiri shyamba ziba zibereye hano noneho mwemwe mu Rwanda n'ibyanyu natwe twe tuzarya ibyimejeje ntizihinga ariko zihora ziri kurya kumbe barakwereka hakuno uyu nawe hano rakangutse ni wa mupampe wa Shakira ke yaje ngamutwaje cyangwe ngo baje muri training yo kubyina babyita training arya cyane session baje kubyina uko byarangiye namwe murabizi ntago ari neza bya bindi bajya bavuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha rebe ishyamba rimwe Soloba Films iyo niyo YouTube channel ya mbere yaciye amazimwe muri East Africa Mupenzi, the baby, everything. mupenzi umwana ibintu byose ngiye nabibuze And then they got this. Oh, don't. Oh, we have to find them. You know? Yes. We have to find him. There are too many bad things in this forest. Go this side. Okay. Right? I go there. ca hano Right. I go this left. nanjye ca hano We have to meet. turaza guhurira imbere Then umwe aca iburyo ndaca ibumoso baze guhurira imbere bajye gushaka umupenzi ari umwana Yes. call Twanga. nugira ikintu ubona uhita uhamagara cwanga nkwereke utuntu nikorera Shout that loud. ariko se ntugasakuze cwanga kuba uturagurika nk'akuma gasya injugu Yes, I try. Yes. I saw anything. You call Dumba. Yes, I will go ahead. nawe nugira icyo ubona uhamagare Dumba ndahita nguhamagara Take care. Dumba caho buri umwe aca ibye aba ntibaburanye kandi nanone bari bahuye ubundi ikintu kiri kwica abantu bo mw'iri shyamba rero nta nubwo bicarira hamwe ngo bashakira buri muntu ari kwigiranya mwigendaho kandi bose babaye bari hamwe bakabiganiraho icyarimwe mpamya ko ibi bintu byarangira neza ariko ikibazo buri muntu aba yasaze ibye undi bye sinzi sasa barakwereka hakuno wa mukobwa wundi twigeze tubona afata cya gipupa agahwera do kwirukanka mu ishyamba cyano
abonye sinzi. Hey! Ciubucece mu gace. Cya kinyagwa cy'urushoka do. Kukandagira n'agati gato. Kakavuga kikakumva. Nuko guhita kigusoroma mu magarado. Shano kandagira mu bikori mu mababi y'ibiti kumva kigahita kigushwanyaguza. Kukumva kigahita kigushwanya ariko nta kintu numvishije kigahita kigushwanyaguza do. Kiba cyambaye akantu k'agaperike Braziliye itsimbyano hey sinzi ariko zamutse hano arebe nimba ntacyo abona. Kureba hano nta kintu abona. Mube mushwana nje nzara ibinyiyiciye. Do Chwanga nawe hano kari kugenda. I think it's my baby now. It's you again. Wow. Rinzi kari umwana kumbi ni we nanone. Nindi tena. Noneho iki kandi nindi tena cya gisaza. Unarudia tena kwa iPod. None ugarutse mwiri shyamba. He. Musaza do. Bagatwenje. Musaza arabumeneka. Unarudia kwa iPod te. Nanone mwiri shyamba. Muze. Wevie. Where is my son? Umwana wanje ariye w'umuhungu. Unarudia tena kwa iPod. Urakora iki mwiri shyamba? My son. Umwana wanje ariye. Mwafite ishoka undi afite inyundo. Ndakumena umutwe muze. Nebe. Acha nikweni kukate kichwa. Ahubwo reka nze ngukate urwo rutwe. Acha nikweni kukatiye kichwa. Kanze ngukate icyo gitwe kirenga umufana. Hakuno. Hey. Hakuno. Uko yakitsimbye hano nta kintu abona. Kumbe hejuru ye cyamubonye. Ntago kiramubona. Rongera amanura umutwe gake bucece mu gace. Hey! Manuye umutwe bucece mu gace. Gake bucece. Ubwoba burakwica ukinyarira. Hehe! Tangiye kwinyarira. Ubwoba. Cyo bita ubwoba hakuno. Ari we wakora iki? Abakobwa baje mwiri shyamba babyita imifyinato, babyita imikino. None dore ndorera. Kirebye kureba cyagiye kimeondoka cyaciyeho awe arukwiruta uzi ngo cyagiye kumbi kigihari nta hantu cyagiye. Yesu Kristo kumbi nyuma ye icyarazi ngo cyagiye do. Hey! Ari bicaranye cyamugezeho akizwa n'amaguru ariruka aragicika. Sinzi. You know these things? Iki kintu uzi cyari cyo? Unaiwa hii kitu. Mwisho yako hii. Mwisho. Cyonzi kigeze ku iherezo ryawe. Iherezo ryanjye. My son. Niwe wajyanye umwana wanjye. Sibyo? Nakuchoma nyama yangu. Wenda
ndagucoma wowe. Ndaichoma inyama yangu, ndaichoma inyama. Eyo ndayotsa ndabizi ndikubyo ndagucoma sesa ndi bugucome. No. Umwe afite urunyundo udafite urushoka. Ihetere. Bihereze tere. Filime witonze. Sikia. Cyashaka gukina nanjye nyumva witonze nyumva. Tu veux jouer avec moi? Qui? Tu veux jouer avec moi? Washaka gukina nanjye, tu veux jouer avec moi? You know this? Icyuzi cyari cyo. Icyuzi cyari cyo. Give me my son. Hey, My son. Ukata kichwa. cyangwa ucurwo rutwe nibyo ushaka. Mushwanga caho. Yamwihore yari ikomereza. Yikomereje ibye. Cyangwa ukaturwo rutwe niko byemera. He? Haiko wa kwanza. Haiko wa kwanza, haiko wa pili. Sinzi. Mbaya wewe. Hakuno. Hey. Show. Chiyo. Uyasigarana. Mushwane mufite umwanya. Mushwane mufite umwanya. Turebe icyo bizaba marira. Kumbi kina cyo. To. Mwana wanje umwana yaje kwa mama. Bamukubise inkoni z'ikibuno. I want to give you information. Shaka kugira ngo In search of in this forest. kwa makuru shaka mwiri shyamba ryose. To. I watch one guy here who has a gun. Hanyuma ushaka umugabo uri mwiri shyamba ufite imbunda. Here. Muzane hano. Go. Genda nonaha mwana wanje. Ubwo no Oboyo. Oboyo tayari baramuziye. Here with his gun. Oboyo baramuziye. Nyagasani. Hey. Cyonzi cyo Oboyo baramuziye barakwereka hakuno. Chwanga nawe. Komeje kujyano. Chwanga nimba arabonye iki? Kujyano Chwanga. Oh my God. Mana yanje. My son. Mwana wanje. Sanza kana kice hano. Bakendikala. Bakendikala. Basi. Banza byinira kana. Ewan. Iyo. Ikimanzuro kuva mu bihugu by'abaturanyi bya Uganda. Anje kubyinira kana yari yakabuze. Kana kona Chwanga bamaranye igihe. Wibuke Chwanga yagatoragwa yari umusirikare wa Gataye. Thank you Lord. Aturakoze mana. Kana by'ibyo kari mu biganza byacu kwanga ubona ko kari safe andi wose. Bandi bose bari mwiri shyamba ubona basamye baraho ewe. Nyumbani tumefika nyumbani. Nyumbani tugiye kujara mu rugo. Byinira kana. Tafika salama. Nyumbani tutaenda nyumbani. Je kubyinira kana. Kanyumba. Ngutaza agaciro k'amagura byinira inzoga. Umugani nawumvishije uko. Let's go boy. Nana mikuleta hapo. Tugende we mwa. Tugende. Eh. We. Hana yanje. Shimi Imana. Hapa hauna usalama. Acha nikutafutie usalama. Kana yarakabonye. Tutwende. Tugende reka tugende we mwa. Reka tugende. Kinyundo yakishugunya aho ngaho. Kishugunya aho ngaho. Bombe barakwereka Jokado. Dore Jokeri. Dore Jokeri mwishyamba. Jokeri wafite utumaniye ritwe do. Jokeri yewana. Ubundi rishyamba twarirazwe n'abakurambere. Nta n'ikintu mwana haza munatubaza wana. Happy. Rebe. Kumbe mwishyamba. Ufite imbunda bamuhururije. Yaje hano gusenga. We. See you again. Nanone kandi ni wowe. Me again. Ni jewe nyine. Just stand up. Haguruka. You guys stand up. Stand up. Haguruka ariko umusa haguruka. Hello, stand up. Haguruka tuyombe.
This is the second or the third time we met, okay? Nubwa kabiri cyane ubwa gatatu duhuye. I think it's the fourth. Ahubwo umenya ari ubwa kane. You know what? Uzi n'ikindi? I just want this kid. Uyu mwana ndamushaka. This kid? Uyu mwana? Because I just Not want to him. belong to you. Sha uyu mwana ntago ari uwawe umusa. I'm a soldier. Genda umusirikare. I'm capable to treat him. Nshoboye kwita kuri uyu mwana. I'm capable to be his. Nanjye uyu mwana nshoboye kumwitaho. We, Boy. Stop. uri cyeho. Civilian. Yeah. Uri umusivile, sibyo? You are not capable to treat what this. We ntabwo ushoboye kwita ku mwana nk'uyu. Get this kid. No more talks, guy. Nta Okay? bindi biganiro umusa. No more talks. Nta bindi biganiro. Uyu mwana, Is this kid your? Are you a father of uyu him? mwana ni uwawe hari ubwo uri se. What you I want? just want this kid. You can't. Uyu mwana ndamushaka ntibikunda. Okay, just listen to me. Ndumva witonze. What? Iki? Let's clear it, okay? Let's get a deal. No deal. Reka tugirane diro. Nta diro wapi. For this boy, Kuri uyu mwana it's no deal. nta diro tugirana. What can I do for you to take this kid? Ese basi nguyu iki kugira ngo ntware uyu mwana? Can't do anything. Nta kintu na kimwe wakora kugira ngo nguyu mwana ntabwo ubyumva. Shwanga umwana yaravimye uyu mwana n'uwanje namwitoraguriye mbiya. Do anything to take this kid? Why not? You know what? I just want this kid. You know what? Uzi n'ikindi umusa. Only thing you have is to take me out of this life. Nimba ari ikintu wakora kugira ngo utware uyu mwana keretse umvanye muri ubu buzima. Get Byonyine. kid. No, are you serious? Uri seriye? Okay. Ndi seriye. Nimba uriya mugabo ashaka uyu mwana ngo amumaze iki kandi nawe? Sinzi. Genda se Juji. Kibara gitumye ngo kijye gushaka. Him here with his gun. Genda umuzane hano kandi umuzanane n'imbunda. None ahagenda se warwana. Disappear. Hey! Send me. Do you hear what I'm talking? Uri kumva ibyo ndi kukubwira ariko genda se. Ye! Gita gicaho. Gita gikwepa bagitumye ngo umusirikare ufite n'imbunda. Vuga twinge. Sekere bote. Sekabarogeje. Ye! Zimubashye abazimubashye. Nabanje Imana. Serious? I want it. Koko. Chawe! Sirikare bamukubise igipfunsi. Okay. Musa. Uyu mwana ntago bikunda. Baramusekuza. Chawe! Intambara ziravuka. Yehehe! Chwanga kubita Rivani. Akubita inzego. Nakuvuna dore Chwanga. Umusirikare ari gukubita afite imbunda. Afite imbunda. Do. Sirikare. Soja! Buratse! Kura menyo. Tavana y'imbunda. We. Bro, Musa. if you try to move, I will shoot you. Nugerageza kunyeganyega. Ago shoot you ndakurasa. Yari episode ya 27. Tuzahure muri episode ya 28 ubwo mukore subscribe, share, comment, iki byose twirire show.